Ndakuboneye. Karibu, karibu. Yo kamara. Yego. Aho se Ibyuya bikwishe. Si ibyuya cyane. Ubaye iki? Ni amahoro. Uvuye? Muraho, muraho. Komere cyane. Komera, komera, Yesu ashimwe. Kamarade ahora mu miguruko. Ubu noneho ntibite ko mbona icyuya cyakurenze. Ni amahoro. Eh? Tuguhe amazi? Oya, nta kibazo. Iribagiza rero, Tuvuye muri siporo. ahantu ugiye kujya ntiwibeshye ngo ugende, ntiwibeshye ngo ushingure ikintu gihano. Rahira iki? Ahantu ugiye kujya? Yego. Wabibwiwe n'iki? Narose ko Rugema hari ahantu ngo agiye kukujyana, kandi umugambi afite ntabwo ari mwiza. Inzira y'umusaraba. Muraho nshuti bakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba. Ngira ngo mwabibonye ibyo Kamarade aje abwira Iribagiza, aje amuburira ati: "Ntushingure ikirenge aho mu rugo, ndetse ntiwibeshye ngo uve aha ngaha mu rugo, kubera yuko narose yuko ahantu ugiye kujya atari ibyo ujyanywe nabyo atari byiza, ibyo Rugema akujyanyemo." Ati: "Rugema umugambi agufitiye ntago ari mwiza habe na mba." Kandi koko, ushingiye ku kuba Kamarade atarazi ibi bintu, Kamarade nta muntu wari wabimubwiye, ndetse koko bahise babyemera kubera ukuntu Kamarade yaje yahagira cyane, ubona afite ubwoba bwinshi cyane. Yababwiye ati: "Ibi bintu nabirose, narose wagiye ahantu, Rugema yakujyanye ahantu muri babiri, ndetse Rugema mukigera aho hantu yakugiriye nabi cyane, kuko yari yakubeshye, ahantu ashaka kukujyana ni ahantu habi cyane." Ndetse aramubwira ati: "Iribagiza, ntiwigere ushingura ikirenge ahangaha, ugume ahangaha, ntiwibeshye ngo ujyane na Rugema." Ngira ngo mwanabonye ukuntu bari bafite amashyushyu cyane yo kubona mama wabo, bafite imbaraga nyinshi cyane, bumva bashaka kubona mama wabo, bari no kumupangira ibintu bazamukorera, bazahita bamukura mu cyaro babe bamuzana babane nawe. Bakavuga Cyusa akavuga nyirabukwe uburyo azamufata neza, ndetse banamusengeye cyane, bari kuvuga ati: "Turamukuruye, turamuzanye mu izina rya Yesu, turamuzanye." Si n'ibyo gusa, Iribagiza yagiye no kubibwira Rurangirwa. Rurangirwa yabyemeye, ati: "Ntaribi, uzajyane na Rugema, ariko nagukoraho gatoya nzahita, ntabwo nzigera mubabarira habe na gatoya, sinzigera mubabarira." Gusa bari bafite impungenge y'uko Rugema yaza kugirira nabi uyu mukobwa Iribagiza. Gusa Iribagiza we akavuga ati: "Rugema ndabizi, ntago ari mwiza, ndetse ntazigera ahinduka, ntago ashobora kuba yahindutse." Ati: "Ariko ikintu gituma nizera ibyo yambwiye ni uko mbona yuko ibyaha byamubanye byinshi, cyangwa se yabonye nta hantu afite ho kumenera, akaba ari gushaka kugabanya ibyaha bye, ibyo yakoze. Ariko guhinduka kwe, Rugema ntago nizeye ko yahinduka." Ati: "Nanjye ariko nshaka kubona umuntu nita mama, nkabona umuntu wangiriye ku gise, akaba yarambyaye akanyitaho, nubwo twahise dutandukana nkiri muto cyane." Ukabona ni ibintu nyine umwana ashaka cyane, byari byiza yuko abonana na nyina, ariko ibi bintu bari bamutezemo umutego, ntabwo bari bagiye kumwereka nyina, ahubwo bari bagiye kumwica. Ngira ngo mwari mwabonye ukuntu Rugema yari ari gutyaza ibyuma n'imihoro, ari gupanga umupango neza, ari kumwe na Fabiola ari kuwuzuza. Mwibutse aho tugeranye kuri uyu munota, niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, ndetse unafungura ako kazogera kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi kuri iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Ndetse ujye no muri comment ubashe kuba watubwira umukinnyi urimo hano ukunda cyane, utubwire izina rye, ndetse ubashe kuba wanatubwira n'ikintu umukundira. Amakuru rero ngiye kuba nabaha ni uko kugeza ubu uwitwa Nyirantambara ntabwo yari ameze neza mu buryo bw'ubuzima, mu buzima busanzwe ntabwo yari ameze neza kuko yari arwaye, ariko agiye kuba yabasha kugaruka kubera yuko ari kugenda yakira, agiye kuba yabasha kugaruka muri filime. Urumva yuko ari ibintu byaba byiza cyane akomeje kuza akaryoshya ino filime, nubwo ari umuntu mubi, ariko niyo role nyine bamuhaye kuba yakinamo, agakina ari Nyirantambara. So rero abantu mumwiteguye, mujye muri comment mushyiremo udutima, ndetse mube mwamubwira uti: "Welcome nubwo uri mubi." Tugarutse ku mwana Rugema yabyaranye na mama Iribagiza, umwana witwa Bruno yari ari gutesha umutwe mama we, amubwira ati: "Ese mama, papa azagaruka kutureba ryari ko mukumbuye cyane? Azanzanire ibituzi," ati "azanzanire nk'ikarito y'ibiraha rwose." Umubyeyi byamutangaje kumva umwana ashaka ibiraha kugeza ku ikarito yose, ngo azayirya ayimare. Ariko si n'ibyo gusa yamubwiye ati: "Ma, tuzajya i Kigali kureba papa ryari?" Urumva yuko umwana ashaka papa we cyane, kandi ntago azi yuko papa we ari we muhemu wahemukiye umuryango wo kwa nyina. So nibwo buryo rero tugiye kubasha kuba twarebera hamwe episode ikurikiraho ukuntu iraza imeze, kuva umugambi wa Rugema Kamarade awitambitsemo, akaba abujije Iribagiza kuba yava mu rugo, akaba agiye kuba yaguma mu rugo ndetse ntagire aho ajya. Kandi muri make namwe murabona ukuntu Kamarade yizerwa cyane n'uyu mukobwa Iribagiza. Iribagiza uburyo yizera Kamarade kubera ko yagiye amurokora kenshi cyane ari kumwe na Emile. Iribagiza bivuze ngo ntago ashobora kuba yava mu rugo ngo agende asuzuguye Kamarade, kandi wumve yuko inzozi Kamarade yarose ashobora kuzikabya. So rero tugiye kuba twabasha kurebera hamwe episode ikurikira uko iraza imeze, hamwe no kuba Rugema imipango ye Kamarade yaje kuyangiza. Ese Rugema nabimenye yuko Iribagiza atakigiye aho bari bagiye kujyana, Rugema arabigenza ate? Cyangwa se arahindura umupango wo kuba yakica Iribagiza? Ese arabigenza ate? Mbibutsa yuko amasengesho yanyu ariyo atuma Iribagiza agikomeje kubaho. Mujye muri comment muvuge ngo amena niba Iribagiza Imana yabimukoreye, ikamuburira kuva Kamarade yaje akamubwira ati: "Ntuve mu rugo, ntuve mu rugo, ndakubwiye, ntuhakure ikirenge." Jya muri comment ushyiremo utu emoji tw'umutima, ndetse unavuga uti: "Amena, Imana irabikoze, uyu mwana Iribagiza iracyamurokora ndetse izakomeza kumurokora." Hamwe no gusenga kwa mama wa Cyusa, akabahuriza hamwe, akababwira ati: "Muze dusengere iki kibazo, muze dusenge, muze dusenge." Mujye mukunda gusenga, abantu banjye. Gusenga buriya ni ikintu cyiza cyane, bikurura ibintu byiza. Iyo usenga, Imana ikurinda imitego y'abanzi ikaba yabashibukana. Nk'ubutse aho tugeranye kuri uyu munota yuko wareba iryo jambo ryanditseho subscribe, ukarikanda, noneho ugafungura akazogera aho ngaho, kugira ngo uzajye ubona updates nyinshi cyane kuri iyi filimi Inzira y'Umusaraba. Ndetse ujye no muri comment ugire icyo watubwira. Niba nta n'icyo ufite cyo kuvuga, ukubitemo ama emoji y'umutima, cyangwa se utubwire izina ry'umukinnyi wo muri filime yacu Inzira y'Umusaraba, unatubwire n'icyo umukundira, ndetse ugire n'icyo wamubwira azagusubiza.